Karibu kandi kuri Channel, nishimiye kukugira uyu munsi. Uyu munsi rero mfite ikibazo nabajijwe n'umwe mu bantu badukurikiranira hafi. Ambaza ikibazo ambwira ati, Natasha, ndagira ngo umfashe ndetse n'umuryango uri hano kuri YouTube umfashe mungire inama, kuko nkeneye inama zitandukanye. Ku bwanjye namuhaye ibitekerezo byanjye uko mbyumva ikibazo yari afite. Arambwira ati, nkeneye n'andi majwi menshi y'abantu, nkeneye ibindi bitekerezo. Uyu rero ni umubyeyi ufite imyaka 35, akaba afite abana ndetse akaba yibana nta mugabo afite ubu ngubu. Yigeze kugira urugo, agira umugabo ndetse umugabo we baza gutandukana kubera hari ibibazo bikomeye cyane mu rugo rwabo. Bamaje gutana rero, nyamugore asigara mu rugo ndetse asigarana n'abana. Umugabo nawe akomeza urugendo rwe ashaka urundi rugo, ubu ngubu arubatse ndetse afite n'abana kuwundi mubyeyi yashakanye nawe. So ubu ngubu ikibazo aho gihagaze rero ni iki ngiki. Uyu mubyeyi w'imyaka 35 akaba amaje kugira umuboyfriend cyangwa se akaba afite umugabo iruhande, barimo barakundana muri iyi minsi. Ubu rero akaba afite ikibazo gikomeye cyane, yibaza ati, ndabigenza nte ko numva nashaka kuvanga undi mugabo n'aba bana banjye, kuko nkunda abana banjye cyane. Sinzi niba uburyo bazabyakira nibabona uwundi mugabo mu buzima bwabo. Ese mbigenze nte? So yansabye rero yuko nambabaza mwebwe, kuko ibitekerezo byanyu birakenewe kano kanya, nkuko muhora mubiduha buri munsi, nkuko muhora mubisharinga natwe. So mubitubwira aho hasi muri comment, ni iki kintu yakora kugira ngo afashwe muri decision akeneye gufata ubu ngubu. Yavuze yuko arasoma comment zanyu, namara kuzisoma wenyine arahita afata umwanzuro icyo agomba gukora. So abafite experience cyangwa se abafite inararibonye mu kuba barashatse abandi bagabo nyuma yo gutandukana nabo bari bafite, ndetse niba bifite ukundi kuntu ubyumva, nabyo karibu cyane ubitubwira hasi muri comment. Nk'uko mwabyumvishije, umugabo yarashatse afite uwundi mugore, umugore rero ari mu rugo akaba akeneye uwundi mugabo, ariko kubyifatamo nicyo kiri kumugora cyane. Murakoze cyane, nizere yuko muraza kumuha ibitekerezo byanyu nk'uko yabisabye, kandi bizamunezeza cyane nabona ibitekerezo byubaka apana ibimusenya. Alright, so murakoze kandi nizere yuko murabimukorera nk'uko yabisabye.